nibazane imashini ikurema aba bantu kuko nibakomeza gukomeza kuriya kiracyo hejuru cyo kiri bumanuke icyamanutse ntawe yigeze avugana na kiraki nibazane imashini inyungu zavuyemo ni izabo nibazikoresha batabura aba bantu iyo cooperative ntago turi kuyibona hafi ngo baduhe imbaraga nk'abantu bakora muri no kariyeri iyo cooperative nimba ifite imbaraga kitazana izo mashini twebwe abantu batangiye guhera mu gitondo twananiwe ngiminsi ibiri rihiritse Hakuzimana Emmanuel ndetse na Habyara abaturage barimo gushimashima n'intoki n'amasuka ndetse n'ibitiyo ngo barebe ko wabakura mu nda y'isi nyuma y'uko baridukiwe n'igitengu giherereye mu mudugudu wa Karwa mu kagari ka Wangwa mu murenge wa Murambi ngaho bari mu bikorwa byo gucukura mu mabuye muri iki kirombe bakaza guheramo kibagwiriye ubwo BTN TV yageraga kuri kino kirombe ku isamoya za mu gitondo twasanze abaturage batabaye ari benshi ku munsi wabo wa kabiri Habimana Samuel umwe mu babonye uko byabagendekeye wari urimo no gucukura muri iki kirombe adutangariza kandare bahuye na kwaratashye nka saa kumi twari turimo kuzenga ibyuma tugiye kubona tubona kirahanutse noneho nibwo twasohotse nari ndi kumwe na Mujyambere duhita dusohoka abandi nibo batabashije gusohoka ubwo rero tumaje kubona uko byabaye ubwo twatangiye nimugoroba tutabura dutaha tutarabageraho ubwo rero twagarutse twari tuje kubataburura abaturage amarira yari yose ndetse n'agahinda ngo nyuma y'uko batereranwe n'ubuyobozi bw'iyi koperative bakavuga ko ngo mu gihe abaturage bakomeje gushakisha iyi mibiri yaba babiri bari mu kuzimu bafite impungenge z'uko uyu musozi wakongera ukabaridukira hagapfa batari bake nibazane imashini ikurema aba bantu kuko nibakomeza gukomeza kuriya kiracyo hejuru cyo kiri bumanuke icyamanutse ntawe yigeze avugana na kiraki nibazane imashini inyungu zavuyemo ni izabo nibazikoresha batabura aba bantu ubundi nge mbona ko n'umuturage agombye kujya mahahana ntagombye kuba harinzwe hakaza leta abaturage bagiyemo ndu bashyizemo ikindi se n'ikiza kigongera kikaza kikicama abandi nibazane imashini inyungu zavu maze gukoresha mu kurama aba ndabona ibi ngibi ngewe ntacyo bitanze iyo cooperative ntago turi kuyibona hafi ngo baduhe imbaraga nk'abantu bakora muri no kariyeri iyo cooperative nimba ifite imbaraga kitazana izo mashini twebwe abantu batangiye guhera mu gitondo twananiwe nta mbaraga dufite guhera nimugoroba iyo cooperative sindayibona iyo cooperative mu by'ukuri iyo mashini iri kuvuga iri hehe ko tutayibona ngo iduhe amakuru y'uko iyo mashini ihari nta mashini turi kubona abantu twakoze twananiwe n'ibyo bikoresho bari kuzana nta kintu biri kudufasha ahantu ni harehare mbese mu by'ukuri nta mbaraga dufite muri uwo waguyemo ni musaza wanjye ako guhera nimugoroba nanjye agahinda cyagafite leta nigira icyo ikora umusaza wanjye nibura tumubone tujye kumushyingura tumurebe nta kindi navuga ihangane koperative yabirengagije naba twigeze tubona guhera nimugoroba na n'ubu nta naba hari ahubwo barimo kugenda bitarutse ngo abantu nibacukure umuntu yakuramo umuntu mpora ahantu muri kuri akuzimu ko numva ngo ari harehare amaboko y'abantu yakuramo biriya bintu nanjye niko mbibona ndabona tutari bubagereho haza nk'imashini tukabageraho vuba kuko n'uwabasha kugira ngo tuhagere wenda n'umwe ariko undi we ntago twataha tumukuyemo kuko ndabona imbaraga z'abantu bitari buvemo sundi mwa hano mwacukura mu koperative n'abantu ku giti cyabo mukora mu ni koperative koperative kotatu ihagarariwe nani hagarariwe na Gasana ubwishingizi n'imituweli ubwo ukomerekeyemo arivuza ku giti cye baratuvuza amakuru ni uko twari turi mu ntuza ndi gukorera hariya hepfo noneho we yateguraga hariya ibuye amaze kuritegura cyahise gihanuka gihita kihombora kikubitamo aho ngaho
ababiri babaheze mu ndabayinazemo hariya nuko byagenze naba babiri baguyemo gusa kuva hatangira gucukurwa cyangwa ari nabandi ni babiri murabona imbaraga zanyu bwite zirashobora gukuramo aba bantu oya ntago zabishobora birasaba ubufasha bw'imashini so bamwe bati iyi koperative n'ukomeretse arivuza ku giti cye nta bwishingizi mugira byaba ari ukuri ubwishingizi ni ukujyana mituweli ukajya kuvurwa ukomeretse oya nabona nabona bavujije twabuze abantu n'abacu pe icyaba cyiza ni uko baduha impozamarira y'umuryango ukagira uko wakwitwara nyine bakamufasha kuko biragoranye n'abakene kandi ni ibintu bigoranye gusa njyewe byabaye n'ahari ni umuvandimwe twari tunaturanye tuje dutabaye ntabwo tuzi amakuru y'aha ngaha neza ariko mu bigaragara ntabwo amaboko y'abantu ntabwo yabakuramo turasaba ubufasha bw'imashini byaba byiza kuko ntabwo ari bazima bapfuye yego ariko imashini niyo yabasha kubakuramo vuba koperative ubuyobozi bwa koperative se buri hehe hari icyo bwabafashije mu bijyanye no gushakisha imibiri y'abanyu koperative nta kintu irakora kuko urebye yaba hari icyo banakoze niyo mashini bakabaye kuba bayikodesheje ikazi ikaba yabageraho vuba nta kintu yari yakora ubuyobozi bwa koperative se bwabimenye urabizi ntabwo baba batarabimenya kuko ikibazo iyo kibereye mu kirombe ntabwo bayoberwa ikibereye mu kirombe deje turasaba ko hakabaye haza ubufasha bw'imashini gutunga amaboko yanyu ntabwo bikora amaboko ntabwo yarikora na nimugoroba babivuze haje bati ntabwo babikora kuko hano n'abayobozi bose bahageze mpaka saa yine abayobozi bahageze ni bande abadaso baje na ribi iraza n'abapolisi n'abasirikare ariko akonyira ibinombe ntabwo yabonetse ntabwo yabonetse niko numvaga bari kuvuga ngo ntabwo yabonetse nyiri ibinombe ahari akunga ejo yari ahari ariko ngo ntabwo yabonetse ngo yari ahari ngo ari kunywa inzoga ariko ngo hari umuntu ngo n'ejo cyakubise ngo ajya kwa muganga akagura ariko ntabwo ngo cyaramufasha arangije ari kunywa inzoga ariko ntabwo yahabonetse ngo n'ejo ejo mu masaha ya kare hari undi cyari cyafashe ibyo ntabwo nabimenya kuko nanjye naje mbyumva gutyo gato ubu ntabwo yaboneka ubwo numvaga abantu bari kuvuga ati ngubu nta n'ubwo waramubona kandi ngo yari ari kunywa inzoga araruguru ntabwo ngewe ntabwo mbizi nanjye nta makuru numvishe y'abakozi bari kuvuga makuza amezi nk'atatu ako nyine byabaye cyabakubise umwe avamo ajya kwa muganga ariko we ntabwo cyamufashe we yabaye nk'usohokamo agwa hariya ajya kwa muganga abandi bo barimo babiri twakubanaga nyine ako nubwo barimo ako ni harehare ntabwo intoki amaboko yabakuramo cyekaje imashini yabakuramo uko bimeze kabisa ubuyobozi bwa koperative bwasa nk'ubwabatereranye ntacyo bakoze ngo aba bakoragamo babe babasha gukurwamo bose yari ahari bose yari ahari we yahageze ntabwo kuvuga ngo yabatereranye ntabwo yabatereranye bose ngenda we yari ahari ngenda mbizi yari ahari yari ahari twari turi kumwe kuva kibakubita kugeza nimugoroba dutangiye gutaha yari ahari we ntarebe ashobora kuba ajya gushaka ubwo bufasha bw'imashini kuko nta wundi washaka ubwo bufasha atari we kuko n'ubundi abakozi barabe bagiye kubashaka ugiye gushaka ubwo bavamo ariko ngo n'ubusanzwe ngo ukomerekeye muri bino birombe ngo ntajye ajya kuvuzwa
ngo kubera ko koperative itigeze ishaka kubwiye assurance koperative nziko baduye tuje mu kazi badusaba ko ufite mituweli ako nziko yukomereke mu kya kwa muganga bashobora guterwa mu byizi cyangwa se bakana baguhaye bakoresheje babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter. Ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo batangaje ko batigeze baterana abaturage nkaho bagize bati mwaramutse neza twihanganishije imiryango ifite ababo bagwiriwe n'ikirombe impanuka yabaye mu masaha y'umugoroba asatira ijoro. Muri iki gitondo ubuyobozi bwa Rulindo District bwahise bushaka imodoka yo kunganira abaturage mu gushakisha iyi mibiri. Ntabwo habayeho kubatererana. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwatangaje ibi, twarinze tuhava ku isaha y'isatanu. Iyi mashini bavuga ko bohereje nta urayica iryera, keretse babaye bayohereje muri Roho Mutagatifu. Ibi byatumye twongera kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo ku murongo wa telefone. Duhamagara Mutaganda Théophile, umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, mu ijwi rya avuga ko ari mu nama araza kongera kutuvugisha. Mu nama itagatandaza kuvugisha. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bukora, cyane cyane ku bafite ibirombe nk'ibi, ngo naho ubundi mu gihe atagize igikorwa hazapfa benshi, ngo kuko abayobozi b'ibi birombe baba bishakira inyungu ku giti cyabo. Badufashe ibira bintu bimanuka nimba afite imbaraga zo gukora, kuko kwinjira hari ahantu ni ndakeka nayo wahigereye. Turatabaza none se burahara n'ahantu turatabaza abantu baba bafite imbaraga tugakomeza kwinjiramo hariya se mu kuzimu. None abambere baragiye, none kugeza na n'ubu nta mbaraga bari gukoresha ngo tukuremo bari abantu. None se buraba bari kudufasha iki? Ku isaha sita n'iminota 25 twavuganye na Gasana Eugene, umuyobozi w'iyi koperative Kotatu Murambi, avuga ko ari mu mujyi wa Kigali ariko amaze kubona imashini ijya kunganira abaturage ngo aribwo bari bagiye kuyipakira. Ndi i Kigali, mashini nayigezeho, ngiye kuyipakira polisesha. Kuba nta asiranse mufite, abakomerekeye baramutabavuza. Asiranse turayifite, ibikorwa byose turabikora bijyanye n'ubwishingizi. Amakuru mashya tuzamenya ku bijyanye n'iyi mibiri y'aba baturage bari baheze mu kuzimu muri iki kirombe, nimba bari aho bakuwemo cyangwa batarakurwamo, tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu murenge wa Murambi wo mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi.